If it's a mistake, a you want to see where true squares the maybe turabasuhuje banyarwanda namwe banyarwanda kazi turabasuhuje inshuti z'u Rwanda namwe mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda turasuhuza kandi abanyamuryango b'urwego rwabubatsi biteme rihuza abanyarwanda mu magambo ahinnye ni RBB mu magambo arambuye ni Rwanda Bridge Builders mu rurimi rw'igifaransa ni Le Bâtisseur de Dépôt Inter Rwanda. None turi kuwa gatatu ni tariki ya 11 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'ibihumbi 2023 turi mu cyumba cya studio za Radio La Voix de Grarac ku bufatanye na Radio Television RBB, Umwe TV, Bonheur TV n'Impinduka TV. Nkuko rero tubimaranye iminsi muri gahunda zacu mu kwezi kukwakira, uku ni ukwezi kwahariwe kwibuka no kuzirikana abacu, ndavuga abahutu bazize genocide bakorewe n'ingabo za FPA Inkotanyi mu Rwanda no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umuryango RBB ukaba waremeje iyo genocide ndetse ufatanye icyemezo cy'uko buri kwezi kukwakira agomba kujya habaho icyunamo muri uko kwezi kose. Uyu rero n'umunsi wa 11 dutangiye icyo cyunamo aho turi kwibuka abacu bazize iyo genocide. Kuri uyu mugoroba rero dufite ikiganiro twadufite n'umutumirwa, n'umutumirwa ntabwo ari n'umutumirwa, nange kuko n'umushyitsi, n'umutumirwa ariko ni n'umushyitsi kuko ni niwabo mu nzu. Ni Bwana Eliazari Marasinga uri buduhereze ubuhamya ku bwicanyi
FPR yakoreye abahutu mu cyahoze ari perefegitura ya Ruhengeri by'umwihariko ni muri komine Gatonde. Araza kubiva imuzi n'imuzingo atubwire ibyabaye mu 1996 1998. Ndumva niba hari n'ikintu ari buze kutwongereraho arakitubwira. Mbere yuko dutangira rero nagiraga ngo twicishe bugufi muri iki cyumba cya Radio Televizio La Voix de Grand Lac ufatanye na maradio navuze, ndagira ngo tubanze dufata akanya gato nk'umunota twibuke inzira karengane, twibuke abacu bapfuye bazira uko bavutse, bapfuye bazira ubwoko bwabo, kandi tubasabire kuri Nyagasani kugira ngo bakomeze baruhukire mu mahoro y'Imana. Tumva rero twafata ako kanya. Murakoze cyane. Hari abantu benshi bajya bibaza batesura mwanya mufata uyu mwanya nuwo dufata nuwo guhereza abacu cyubahiro ndetse no gukora isengesho rigufi kugira ngo tubasabire ku Mana. Tugeze rero mu mwanya wa presentation, turi kumwe n'umutumirwa, ndagira ngo abanze yibwire abakurikiye ikiganiro kugira ngo nduba ariwe twaheraho. Umutumirwa, umwanya ni uwanyu, mwibwire abakurikiye ikiganiro. Murakoze Jean-Bosco Ngarama, ndagusuhuje kandi ngushimira n'ishyaka ufite mu iyi mirimo yo kuri Radio RBB. Ni imirimo ifitiye akamaro Abanyarwanda. Ndasuhuza nanone undi muvandimwe Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Nkaba kandi nishimiye kongera kugaruka kuri Radio La Voix de Grand Lac. Mwakushize n'ubundi nari nayijeho, nari nayitumiweho nyikoramo ikiganiro. Ubu rero biranshimishije kuba nongeye kuhagaruka, kandi nkaba mpahuriye n'undi muvandimwe nyine Jean Bosco Ngarama. Ndi Marasinga Eleazar, nk'uko wabivuze ndi butanga ubuhamya muri komine nkomokamo ya Gatonde mu prefetire ya Ruhengeri, ariko ubu nkaba ntuye mu gihugu cy'Ubufaransa. Nizeye rero ko tugirana ibiganiro byiza byo kwibuka abacu no kubunamira. Ubwo ngushije ijambo. Murakoze cyane Muzee Eliazari, turi kumwe na kandi na Muzee Ambasaderi Ndagijimana Jean-Marie Vianney, ari nawe turi bufatanye kuyobora kino kiganiro. Nkabagira ngo nabo banza suhuze abanyarwanda muri rusange n'abakunzi ba Radio Televizio RBB. Ijambo ni ryanyu. Murakoze cyane bavandimwe Ngarama Jean Bosco. Urakoze kandi nawe Eleazari Marasinga kwitabira nange kubona ikiganiro, ariko ni umuhango mu by'ukuri wo kwibuka abacu no gutanga ubuhamya ku byo wiboneye ku mahano wabonye ingoma iri ku butegetsi mu Rwanda muri iki gihe ikorera Abanyarwanda, by'umwihariko Abahutu bakomokaga muri komine Gatonde n'ahandi. Niba hari amakuru bifiteho baza kubitubwira, ariko cyane cyane by'umwihariko muri Gatonde, niyo komine yavutsemo, niyo komine yakureze, niyo komine wakuriyemo. Ubwo rero Abanyarwanda bafite amatsiko yo kugira ngo bifatanye nawe mu kumenya ibyahabaye, ibyo wabonye urakuze. Wowe nanjye turi abantu bo muri generasi imwe, nicyo cyanatumye mvuga nti uriya musaza nkanjye ndajya kwifatanya nawe kugira ngo mbe muri inyuma, mufate mu mugongo, niyo aza kugira amarangamutima tube turi kumwe, abazi ko muri ruhande, ko dufatanyije urugendo. Ndagira ngo nibutse abatureba Abanyarwanda bareba iki kiganiro ari nabwo ntangabuhamya ko cyateguwe n'umuryango wabubatse ibitemere bihuza Abanyarwanda nk'uko Ngarama yabivuze. Uwo muryango tukaba dukorana uko turi aha twese, nkaba ndi umuhuzabikorwa
Eleazari nawe akaba ari umwe mu bantu bafite uruhare rukomeye cyane muri uwo muryango na Ngarama muramumenyereye kuko niwe ushinzwe radio televiziyo ya RBB. Tukaba twishimiye rero kubagezaho iki kiganiro cy'ubutangabuhamya bw'uyu munsi. Murakoze cyane. Arakoze cyane umuhuzabikorwa w'urwego rw'abatsi biteme ribuza Abanyarwanda kuba amaze gusuhuza Abanyarwanda muri rusange n'abakuri iki kiganiro. Umwanya tugezemo rero ndagira ngo tuhereze umutumirwa atugezeho ubuhamya yaduteguriye kuri uyu munsi. Ijambo ni iryanyu. Murakoze kunsubiza ijambo. Mu by'ukuri gutanga ubuhamya bw'ibyabaye muri buriya bugome bw'ubwicanyi FPR yakoreye Abanyarwanda Abahutu biragoye biraruhije kuko umuntu kugira ngo abone aho atangirira biraruhije. Njye navuga ko nihaye itariki nyine yo muri 1996 akaba ariyo ntangiro yanjye. 1996 mu kwezi kwa cumi na kumwe ndetse tubanza no guhera mu kwezi kwa cyenda nibwo inkambi zo muri z'abari barahungiye muri Zaire zashenywe na FPR irazisenya kandi zisenya nabi iteranywa amabombe inyanyagiza abantu abandi barapfa bamwe rero berekera mu mashyamba abandi tugira cya gitekerezo cyo kuvuga ngo kujya mu mashyamba n'ubundi ni ugupfa gusubira mu gihugu ni ugupfa ariko singiye kuba umugwagasi ndemeye ngenda ni nkandagira ku butaka bw'u Rwanda nkagwaho ubwo umuzimu wanjye uzashobora guterekerwa dore kubabona ko umuzimu w'umugwagasi wabaga wateye mu muryango udaterekerwa ngo bikundi. Nuko rero aho niho ntangiriye mu kwezi kwa 2011 ku matariki ya 2011 1996 96 niho nagarutse nasubiye mu gihugu n'abo twari kumwe mu muryango tubaho 1997 iraza noneho bigeze itariki ya 10 y'ukwezi kwa gatandatu 1997 nibwo ubwicanyi bwatangiye muri komine ya Gatonde ndetse na Zandusu bitewe nuko FPR yavugaga ko hari abicanyi ngo abacengezi noneho icyo gihe habaye imirwano muri komine ya Nyamutera mu gitondo cya kare nko mu saa kumi n'imwe iza gukomeza igera igatonde kuri komine kuri pozisiyo ya gisirikari nanone muri icyo gitondo mu saa yine n'igice noneho abo bacengezi iyo mirwano irangiye kuri iyo komine bafata inzira barazamuka bagana mu misozi miremire igana muri komine Nyarutovu ariko inyuze muri secteur za eshatu za komine Gatonde secteur ya Gakenye secteur ya Kivune na secteur ya Busengo inkotanyi rero zaje zibakurikiye ndabivunagura kuko ibindi
bishobora kuzabisanga mu butumwa na mu hamya natanze umwaka ushize nanone mu kwezi kwa 10 none w'inkotanyi zibakurikiye zigera ku kiraro cyo hafi y'iwacu zisanga ikiraro bamwe muri abo zari zikurikiye bagishenye ubwo zabakurikiye ari nyuma y'amasasita na blende ebyiri n'amakamyoneti n'amakamyo atata z'abasirikari abandi bari bagendaga n'amaguru ubwo rero bashanze ikiraro bagishenye kuba ari abasirikari benshi kandi bagombaga kuba bazi n'uko birwanaho igisirikari uko basana amateme igihe yacitse ibiti barabizamura cyari kiraro gikozwe n'ibiti binini by'inturusu barabizamura barongera babisubiza aho bambutse amamodoka yabo n'izo blende zabo barangije batuma abantu barahamagara karuru bahamagara ubwo bari hafi aho ngaho batuma umwana batibwira abaturage ko imodoka zacu zabuzwa zambuka ikiraro cyaracitse no cyacitse none muze mudufashe kwambuka kwambutsa imodoka gutinda ikiraro kugira imodoka zambuke umwana yahise abatumikira arahamagara abaturage bamwe barabyumva bari mu mubande amajwi ava mu mubande aragenda ajya ku gasozi ajya ku kandi nuko abaturage batangira rero kuza berekeza aho ngaho kuri icyo kiraro kuri iryo teme aho icyenda ba mbere bahageze nibo bakiriwe n'amasasu benshi cyane ntago mu by'ukuri umurimo bari bagiye gukora wo kubafasha gufasha inkotanyi gutinda ikiraro ntabwo ariko byagenze ikiraro cyari cyatinzwe imodoka zambutse ahubwo inkotanyi zarabakiriye zibamishamo zirabarasa zibamishamo amasasu bari icyenda umwe yaje kugira amahirwe arabarokoka kuko bahageze bakabona ntibababwiye gutindikirira ahubwo babwiye kwicara babakanga babakankamira bagize ubwoba noneho bahitamo kudahita bicara bose ngo babareke baraswe bagize bate muri iryo yirukanka rero umwe agana aho undi agana aha amasasu barayabakurikiza abandi rero bari bahingutse mu misozi ruguru no hakurya bumvise amasasu y'urufaya rwinshi cyane babonye abo bari bahageze batangiye gutatana bagwirana bagira bate nibwo biyemeje nabo gusubira inyuma baragenda baravuga bati abari bahageze mbere abahatubanjirije barabarashe induru ziravuga aho ngaho mu karere k'iwacu ariko navuga ko mbere y'uko bagera muri ako karere k'iwacu abari bahageze mbere ababonye nyine barasa basubiye inyuma ibyo nari nabivuze ahubwo navugaga ko mbere y'uko inkotanyi zigera iwacu kuri icyo kiraro zari zambutse komine yose zivuye ahitwa Vunga ni munsi ya misiyoni yitwa Shyira ni muri prefetire ya Gisenyi bambuka umugezi wa Mukungwa ubwo rero bari bazamutse bambutse muri banyuze muri komune yose bagenda bica abantu
uwo basanze ku muhanda bati yewe wowe ngwino yabegera bakamurasa nuko ubwo hari n'ubwa mbere ntabwo abaturage bo muri komini ya Gatonde bari bazi ko abantu bica inkotanyi zifite ubugome bungana gutyo genda bajyaga babyumva ko zica abantu hirya no hino ariko ntabwo byari byarigeze biba muri komine ya Gatonde ndetse na Ndusu. Ubwo rero abo bantu bacu bamaze gupfa, hari harimo n'umuhungu wanjye wari ufite imyaka 17 n'amezi 7 yigaga mu mashuri yisumbuye muri koleje. Yari yabuze aho anyura, yaragitegereje ko yajya mu ishuri. Ni uwo munsi muri icyo gitondo yagomba kugenda ariko ntibyamukundiye nuko ubwo rero barakomeje, izo nkotanyi zarakomeje zigera ku isupreveture ya Busengo, zirakomeza zambuka Cyabingo, zirakomeza zitaha mu Ruhengeri uwo munsi. Ikintu rero nagira ngo mvuge hagati aho ni uko icyo kintu cyo guhamagara abantu ngo nimuze mukore umurimo uyu n'uyu kandi uwo murimo udahari, murumva icyo bishatse kuvuga ubwo byari mu mikorere y'inkotanyi. Ubwo guhera kuri iyo tariki ya 10 y'ukwezi kwa gatandatu 1997 ntabwo abaturage bagize amahoro kuko inkotanyi zahereye aho zivuga ko akarere karimo abacengezi noneho zikajya zigira zitya zikazinduka zikavuga ngo aha naha twumvise ko hari abacengezi zikaza abaturage ko bari babimenye ko noneho batagomba kuguma ku muhanda, batagomba kwigaragaza iyo zabaga zaje. Rero aba hafi bakavuga bati dore ziraje, abaturage bari rukwankaga nta kundi byagomba kugenda. Abo bafashe bakaba abo zifashe zikabafata zikabica, ariko abandi bo bavuze bati ntabwo tuguma hano turirukanka twarirukanse cyane. Byamaze igihe ku buryo byageze no muri mwaka w'1998 mu kwezi kwa 9 kwa 10 ngira ngo niho byabaye nk'ibihosheje ariko bihosha nabi kuko mu gihe twirukankaga abapfa abandi dutahuka ku mugoroba tukarebana tugahamagarana ngo ese kanaka ari he yaje cyangwa se tukumva hari umuntu uvuze ngo twabonye umurambo w'umuntu dufata indangamuntu ye. Abaturage bajyaga babivuga bakure bababonye indangamuntu umuntu yitabye Imana bakamurenzaho agataka ariko bagafata indangamuntu ye bakirukanka kugira ngo nibura babwire abo muri segiteri no mu yindi komini bakajya muri segiteri. Umva umuntu arahagaze iriya bwagagorobye akavuga ati twafashe indangamuntu, twabonye umuntu warashwe tumurenzaho agataka ariko dufite indangamuntu ye, ni kanaka. Bon, ubwo akisubirirayo mbese akaba abikiye bene umuntu bakaba bikiye uwo muryango ko hari uwabo inkotanyi zarashe zishe. Byaje kugeraho rero abantu bananirwa kwirukanka kuko inkotanyi zagize zirya zifata imbunda nyinshi ziragenda zishinga
rimwe na rimwe mu mpinga mu duhinga tw'agasozi duteganye ubundi se mu kumirambo hejuru mu mpinga noneho imbunda z'amoko menshi intoni nini z'amajwi mato na manini zikarekurira ibisasu rimwe zitera gusa zikamara rwose nk'amasaha abiri atatu zirasa gusa noneho abaturage bakaburaho bakwirwa yewe n'amatungo mu gasozi agasaragurika abahinzi baba bari mu mirima ubwo zije abahinzi bari mu murima zikarasagura ibyo bisasu byabo abahinzi bakirukanka nuko abantu rwose ubwoba mbese umutekano urabura pe uba zero abantu rero babuze uko babigenza baravuga bati tugomba kuza tuzajya tujya kwihisha noneho mu mashyamba mu ntoki mu bihuru ariko ubwo uko abo basirikare barasaguraga ibyo bisasu ni nako babaga bafite na jimeri bari kureba abantu babirukanka bamanuka mu gishanga abo y'ibijumba ibishyimbo biriya by'imishingiriro bita ibishyimbo by'inyumba mbese ahantu hose umuntu yabona yakwipfurika akajyayo abandi rero bakaba bafite amajimere ya byuma bareberamo kure bitubura n'amashusho abo bafite amajimere bakaba bari kumwe nabo barasa bakajya hitegeye bakareba uko abantu babirukanka bagiye kwihisha hehe nuko ayo masaha abiri cyangwa atatu y'imbunda nyinshi yarangira bakagira batya bakavuga bati ubu ngubu tugiye kuvumbura abasirikari n'imbunda bakamanuka ba bandi ba majimeri bari bafite za jimeri barebye aho abantu bihishe akaba ari bo bayobora bakagenda bababwira bati mugana aha iburyo ibumoso imbere aho muri ako gahuru muri iyo nsina nuko abantu nyine abo basirikare bakagenda bakabica barapfuye hapfuye benshi cyane nta muryango n'umwe utarapfushije noneho biragenda bigera mu mezi mu gihe cy'ukwezi kwa cyenda kwa mirongo cyenda n'umunani baravuga bati ibingibi ntabwo bihagije ubanza hari barumvaga ko batisha abaturage bahagije bakomeza kuvuga ko hari abacengezi babamereye nabi abaturage babahishe noneho baza gufata abaturage bose noneho abari bakiriho bakagenda bakabakukumba bakabajyana hari pozisiyo ebyiri muri ndusu hari pozisiyo kuri paruwasi ya janja gatonde hari pozisiyo kuri komine gatonde abo muri gatonde muri ayo masekitori y'iwacu n'ahegereye bose baragenda barakukumba barajyana abajyana aho ngaho kuri gatonde nabo muri suni bajya kuri janja bageze aho ngaho barababwiye ngo bakoze inkambi rwose gushorera abantu ukagenda ukababwira uti aha ngaha ni inkambi gusa ni inkambi ariko itagira icyangombwa na gikeya
na hema na biryo ntacyo kwifubika nta bwiherero nta amazi nta kujyana gusa abantu ukagenda ukabanika hariya mu kwa cyenda rero muzi ko mu bihe bisanzwe ubundi n'imvura bitangiye no kugwa ibigwa bari n'ukwezi wacu bagombaga kuba batangiye kubiba amasaka urumva bakuye iwabo giye kubanika aho ngaho bicisha inzara bicisha inyota mbese muri muri kondisiyo zidashobotse ubatesheje imirimo yabo nuko bon abaturage rero babaho birumvikana ko bagomba kuvuga bati bagatekereza bakavuga se turabaho dute imvura iragwa se twitwikira iki hari ishyamba rya komune ryari hafi ngo ryari ishyamba rinini rwose rya komune baryirayemo baragenda bararitema birumvikana baraza bagonyagonya utuntu ko ntazi bajya gushaka amakoma mu rutoki abari baravuye muri Zaire baratahanye amashitingi bashyiraho utwo dushitingi twabo bari bakidufite nuko babaho ariko noneho inzara iza kwica izo kondisiyo bari barimo ziza kwamererana babwira abasirikare bati ariko mwareze twitahira abasirikare ngo no ngo murashaka kugenda ngo burya ngo abacengezi ngo bageze mu mazu yanyu ngo muragira ngo mujye kubagaburira ngo bakomeze batumerere nabi no none se ko inzara itwishe ko mubona uko tumeze uko nguku ko dutangiye no kurwara bizagenda bite ko dushonje ati mureke tujye kwishakira ibiryo twarabisize iwacu mu mirima yacu birimo mu mazu birimo tujye gushaka amafunguro batoya bageze aho rero baravuga ngo bagira gutya baravuga bati tugiye noneho kubareka muzagende mujye gushaka ibyo kurya ariko nta uzajya gushaka ibyo kurya iwe ni ukuvuga ngo abo muri serire iyi n'iyi ntibashobora kujya gushaka ibiryo iwabo mu ngo zabo bagira batya rero bafata abaturage babwira abo muri serire imwe bati uyu munsi tuzabajyana tubajyane mujye gushaka ibiryo ibunaka mu yindi serire ejo bakongera bagafata abandi bati nimuze tubajyane gushaka ibiryo bakajya mu yindi serire bwacya bakajya mu baturage bati tugiye bagashorera abandi bati tubajyanye mu yindi serire bo bigeze aho rero abaturage babyemeye gutyo iyo icyo kintu ngo ni operasiyo bayise ngo ni ugusagata noneho baragenda bajya gushaka ibyo kurya ahandi hatari n'iwabo tekereza rero ko ushobora kujya gushaka ibyo kurya mu nzu cyangwa mu murima utari uwawe ntabwo wabishaka nka nyirabyo niba winjiye mu nzu ntuzi aho yashyize ibishyimbo ntuzi aho amasafuriya ari ntuzi imyenda aho iri abaturage rero bagendaga bafite bashonje iyo myenda bashonje ibiryo bashonje ibikoresho utuntu twose noneho bakagenda tuvuge ko binjiye mu nzu ya kanaka ari babiri cyangwa ari batatu bagomba gutanguranwa agasafuriya bagomba gutanguranwa agasahani bagomba gutanguranwa akajerekani ko kuvomesha amazi nibyo noneho bya bindi ngo bita gusagata sinzi icyo bishaka kuvuga ariko yenda tuzabimenya ko ni terime y'inkotanyi
niba ari guteragura ibintu hejuru niba ari ukonona ubanza hari ariko umuntu yabyita abagiye mu rutoki bakavuga bati tugiye gushaka agatoki ko kurya icyo gihe ntabwo byari kuvuga ngo turafashaka inyamunyu cyangwa ikiyinzira yateye byose ibinyamunyu niko umunyarwanda avuga n'ubwo igitoki cyose cyari kiribwa ariko noneho kwa kundi ureba igitoki hejuru bavuga uti kira gitoki reka ngiteme wayi kubita umuhoro insina yacyo cyagera hasi ukakireba ukabona nk'igitonoreka ugitonoye ntacyo wakuramo icyo ngicyo ukakihorera n'undi nawe yirya yenda bimugendekeye gutyo akajya gushaka ikinone y'igishobotse urumva ko urutoki bararwononye ibitoki ntagi byari bizakura ari ibyengwamwe inzoga bikazengwamwe inzoga ari ibiribwa bimwe bitinyamunyu bikazaribwa ariko noneho ubwo ibyo batemye ntibidashobotse ntacyo bikimaze uwo muturage nyirabyo arabihombye nuko bo iyo operasiyo rwose yasize abantu heruheru kuko yabaye mu maserire menshi gakorwa n'abantu batarabo muri ayo maserire ari ukwirwanaho atari ubugome bwabo ariko ari kuvuga ngo naje ngira icyo ntahana kuko ni ntagira icyo ntahana ndapfa umugore wanjye arapfa abana barapfa abantu rero bakora mbese bangiriza abandi batabishaka ari uko ahubwo basa naho babitegetswe ibyo ngibyo byararangiye nako ntibyarangiye byarakomeje ngeze igihe nyine iyo izo nkambi ziviriyeho izo nkambi zavuyeho zite abaturage bagiye kumva bavuze ngo bon noneho ko mushobora kujya iwanyu abaturage bajya iwabo ariko muri izo nkambi ngirwa nkambi ubuzima uko bwari bumeze hari abarwariyeyo ndetse hari abakurijemo no gupfa abana bagize ibibazo nzi umwana wa mushiki wanjye waje kwitaba Imana nyuma kubera iyo mibereho mibi yari umwana muto w'imyaka nk'itatu nuko bo basubiye iwabo rero icyabaye nuko bitamaze kabiri baravuga bati nanone wanyu mufite abacengezi murimo kubagaburira mu by'ukuri ntabo bari bahari cyangwa se bazaza mubagaburire nanone namwe mwabaye abacengezi noneho baravuga bati nimuze mukore imidugudu barabajyana mu masambu ya bene wabo bavuga bati ahangaha nimuhakora umudugudu nanone nka kwa kundi bagiye bakabajugunya kuri komine bafata abantu bo ku gasozi kamwe bakabajyana mu isambu imuturanyi wabo bati ahangaha nimuhakora umudugudu nta giti nta sakaro ntaki nuko abaturage n'ubundi biraye mu mashyamba noneho yabo abatayafite ubwo bagobotswe na bagenzi babo turanye babo nanone bagondagonda utuntu ariko nanone babura isakaro noneho neza neza bagiye gufata amabati ku mazu yabo cyangwa se amategura urumva barisenyeye kuko iyo mvura y'icyo gihe mu kwezi kwa ngira ngo nko kwa cumi ntabwo bashoboraga kuyihanganira ngo bikunde noneho baragenda barisenyera barangije kwisenyera bagenda basakarizwa utuntu twabo hashize igihe gito ibyumweru bikeya ngo yewe ngo nimusubire iwanyu iwabo ni ugusubira mu nzu washenye bo ni ukongera gusubizaho twa tubati y'amabati ni ukongera gusubizaho y'amategura niba bishoboka kuko amategura ni ikintu kimeneka ubwo rero habayeho nyine ikintu cyo kumva ko abantu basubiye mu matongo batura mu matongo ari amatongo kuko ni amatongo
nicyo gituma n'ubu ngubu hari amazamwe ubona basanasanye ariko atayafite ishinge na rugero. Ibyo rero nyine by'imidugudu nuko byagenze bategetse abantu ni nko gutegeka abantu kwisenyera kuko nta kundi bari kubigenza. Kiri navuga nuko ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa karindwi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'umunani muri icyo gihe bahigaga abaturage haje indege ya kajugujugu. Kajugujugu Puma yitwa Puma. Iyo ndege iraza rwose mu karere iratembera hejuru ikagire kura amabombe ikajugunyaho ahantu nabonye yageze mu bajugunya ibombe mu rugo rw'umuntu wari n'umukozi wa commune muri sector ya Gakenke ahitwa mu bigabiro. Iyo bombe igwa mu ntanzi z'urugo urugo rwari rukikijwe n'urutoki rwinshi muri urwo rugo harimo ikiraro cy'inka. Iyo bombe ivundukaniza imwe muri inka zari zihari irayiterurira yijyana ijugunya mu muhanda mu muryango w'utuntu tw'utubari twari twubatse aho ngaho abaturage banyweragamo inzoga nuko urutoki rwa kubera iyo bombe rwaje kuma birumvikana makoma yose aruma nuko niyo nicyo kidega materiyeri ni iyo ndege yakoze aho ngaho ahandi ibombe barazijugunyaga ntizigwe ku bantu ntizigwe mu rugo zikagwa mu gasozi gusa bisanzwe. Ubundi rero habaye ubwicanyi bwo kwica abantu abantu biyumvamo abarimu aba inspector inspectrice w'amashuri responsable directeur w'amashuri primaire ndetse muri ndusu hari umuryango w'umusaza wahoze ari sous préfet yari yabaye sous préfet kera igihe kirekire witwa Ndabamenye Michel warimwe abantu bakaba nka 20 hafi 20 umuryango rwose barawutikije binjiye yo ari nimugoroba barabica barabamara mana bahe kudashira nuko ubwo nyine mu magambo make nibyo navuga ba inkotanyi zakoze byinshi zazanye n'abantu mu aho hafi muri komine ya Gatonde tutazi iyo bavuye batandatu babazana ari nijoro bavuga ko ngo bahuye n'abacengezi amasasu menshi urufaya mu gitondo baravuga bati dore abacengezi twahuye nabo dore ngiye imirambo abaturage barabashyingura ariko mu by'ukuri byari ibintu bya sene iby'ikinamico. Nuko jyewe mu magambo make naho ngaho yenda nabangarukiye mwambaza mufite ibibazo mwambaza mwabwize neza murakoze cyane. Muvandimwe Eleazari ndagira ngo umuntu uyoboye ikiganiro cyacu Ngarama kuko nabonaga kiri muri mute ariko ayivuyemo yatangira akabaza. Gusa mfite akabazo gato k'amatsiko nuko akenshi mu Rwanda iyo bavugaga komine Gatonde babaga batekereza n'umuntu wari ukomeye mu ngoma
ya Repubulika ya kabiri ndetse no mu ya mbere kuko yarakomeye mu gisirikare no mu nkotanyi nyuma nyakwigendera Alexis Kanyarengwe. Ese muri kiriya gihe mwaterwaga n'inkotanyi cyangwa na mbere yaho uba muri 1996 kugeza 1998 nta kintu yigeze akora kugira ngo aho akomoka nibura ubwo bwicanyi butahagera cyangwa nawe wenda byaje kumugeraho sinamenya burya bigaragaza iyo hari umuntu wa Kanyarengwe ukomoka hanaha cyangwa se nka Perezida wa Repubulika Bizimungu n'abandi bahutu bari muri regime ya FPR umuntu ahita abyibaza ati se bakoze icyo kugira ngo ababyeyi babo bene wabo batagira icyo baba byibuze abo ngabo hari icyo wabitubwiraho niba koko hari icyo baba barahinduye ku myifatire y'inkotanyi nababwiye ko ubwicanyi bwo muri ariya makomune ya Gatonde na Ndusu bwatangiye itariki ya 10 y'ukwezi kwa gatandatu 1997 ariko abo mu yandi makomune ndetse no muri prefecture ya Gisenyi handi muri yange na muri prefecture ya Gisenyi ubwo bwicanyi bwatangiye kera jewe rero nkaba mbona ko mbere y'iyo tariki ya 10 y'ukwezi kwa gatandatu 1998 Colonel Kanyarengwe ndetse na nuwari prefe wa prefecture ya Ruhengeri Ignace Karuhije bagomba kuba barahagaze bakavuga bati ntabwo abantu bagombye kugirirwa nabi cyangwa se inkotanyi zikavuga ziti aba bantu nabo muri kariya karere nabo muri ariya makomune kuko Ignace Karuhije ndabibutsa ko yari wo muri komune ya Ndusu noneho bakaba baravuze bati bari mu butegetsi Colonel Kanyarengwe yari icyo gihe yari akiri umukuru wa FPR bakavuga bati ntabwo twakora ku bantu mu miryango yabo yenda hari icyo byazana kibi gikomeye kuri ubu butegetsi bwacu abantu yenda babibona nabi nuko noneho bagategereza ko iyo myanya babanza kuyivamo kuko ngiye gukoresha indi jambo mumbabarire ndikoreshe babanyaze mbere gato y'iyo tariki ya 10 y'ukwezi kwa gatandatu 1998 bamaze kubikora rwose niho izo operation zose bazikoze muri ako karere k'iwacu ngahamya rero ko ibyo byari byaratinze kubera iyo myanya bari bafite kuko bamaze no kuyivaho bikaba kandi ntibashobore kugira n'ikindi kintu bakora ngo nibura bavuge bati hariya ni kwa kanaka musigeho nta kintu bashoboye gukora bari bambuwe ubushobozi bwose nabo mu miryango yabo nabo ishyano twabonye nabo bararibonye nabo barishwe mbese Karuhije na Kanyarengwe tutagiye muri politiki kuko ni umunsi wo kwibuka ubwicanyi bwakorewe abacu umuntu yakoresha terme igira iti Kanyarengwe na Karuhije ndetse n'abandi benshi FPR yari yarakoresheje mu ntambara na nyuma y'intambara ubwicanyi bwakorerwaga abandi bo ababo ikabibabitse ibonye itakibakeneye
imaze kubambura niho yishe n'imiryango yabo nabo bakekaga ko bafite icyo bahuriyeho nuko bishe abahutu muri gatonde ubwo nta wabigarukaho cyane bitaba impaka za politiki ariko birumvikana neza ko niba ubwo bwicanyi bwaratangiye bakimara kubambura kubavana mu myanya bari bafite nkuko numvise ko na Perezida Pastor Bizimungu nawe nuko byagenze n'abandi benshi umuntu yavuga ko byari mu mugambi ari ibintu biteguwe bavuga bati tubakoreshe igihe kiniki nikigera nabo ababo tuzabatikiza tuzabarimbura nibyo rwose mu mwanya wa Ndangarama akomerezaho ariko bigize icyo ugize commentaire ubikoraho ntabwo byabari bibi nubwo ari umaze kubisubiza ibyo uvuze nibyo rwose nta nta commentaire yindi na yari gima utanze iyo mpamvu utanze ni kwimize niko nange nyumva niko nyibona arakoze cyane Muzehe Elias ari kubisubizo atanze cyane ku kibazo yarabajijwe nange iki kibazo nicyo cyambere rwose nari buhereho mbaza ubwo cyasubijwe kandi nanogewe ahubwo nibuka neza narizi nde yavukaga muri Komine Gatonde oya we ntiyavukaga ni muri Gisenyi ariko Komine ntago nyibuka. Okay. Bo ikibazo nari bubaze cyambere nange nashaka kubaza abantu bari mu butegetsi mu nzego z'igihugu ndetse harimo nabara abasirikare ko hari cyo baravuze n'imiryango yabo ko uburyo yaba yarayitwaye imiryango yabo ko ibyaba byarayigendekeye muri kiragihe ubigisubizo nakibonye ntabwo ndi bukigarukeho. Ikibazo ubwo ngira ngo mbaze ndabaza ibibazo bibiri. Ikibazo cyambere ngira ngo mbaze mwatanze ubuhamya bw'uburyo abantu bishwe hari muri Komine Gatonde mwavuze ko hari n'indege yewe zamanuye amabombe ndetse akaza no guhitana inka icyo gihe munavuga ko hari abantu batandatu berekanye imirambo abaturage barayihamba bavuga ko hari abacengezi abantu batazi aho bakomoka muvuga n'abantu benshi bishwe ariko nageraga ngo mbabaze ese mwashobora kuba hari abasirikare ba FPL bagiye muri ubwo bwicanyi cyane ko mu karere runaka haba hari amazina y'abasirikare bayoboye abandi bazwi ku buryo mwayatubwira tukamenya abo basirikare abari bo bari bayoboye ibyo bikorwa ibyo ubwo bugizi bwa nabi. Umusirikare namenye no amazina ye no muri Lieutenant David niwe wari ukuriye position ya gisirikare Gatonde. Ha mu bandi basirikare bose nta numwe nzi rwose mubakoze ubwo bwicanyi bwo muri Gatonde kuko bagendaga banabasimbura ko yari position ihoraho babasimburaga bakurikije niba ari icyumweru niba ari ukwezi niba ari icyo ariko amakamyo yaraza akazana bamwe agatwara abandi akazana aho agatwara abandi kandi ntabwo nari hafi ya Komine ntabwo rero nashoboye kumenya andi mazina ariko uwari komanda w'iyo pozisiyo Lieutenant David irindi zina ntabwo ndizi nta n'amakuru ye mwongeye kumenya nyuma y'ibyo byose oya kubera yuko jyewe byageze mu kwezi kwa cyenda gushira nyine ubwo twa umuntu yakizaga amagara ye ndigendera nigira ndambuka njya muri Komine ya Cyabingo nyimara mu kwezi kwa cumi kose nayivuyemo mu ntangiriro z'ukwezi kwa cumi na kumwe ngenda nshakisha amayira ku buryo mu kwezi kwa cumi n'abiri nari nageze i Nairobi nahunze. Ubwo ni ukuvuga ko n'uwari uhagarariye ingabo muri Komine nawe mutamwibuka ntabwo se ahubwo yaba ari uwo nguwo hari undi se wundi utari wowe David David ni byiza ko burya ni byiza ndumva abanyarwanda bakurikiye iki kiganiro ni byiza yuko dutanga ubuhamya ariko n'ababigizemo uruhare twaba tuza amazina yabo tukayavuga kugira ngo bamenyekane kuko nicyo dukorera ubu buhamya ubuhamya mbega kuko umuntu bavuga ati umuntu runaka yarapfuye yishwe n'abasirikare bari aha n'aha kugira ngo wenda nabi byorohe ku buryo n'abantu bashatse kubikoraho ubushakashatsi babona ibimenyetso bitagoye cyane. Ikindi kibazo nageraga ngo mbaze nubwo bimwe nashaka kubaza byasubirijwemo hagataho muri kiriya gihe
muvuze uburyo indege yaje indege ibyo ariyo byose yigiye kujya ku rugamba igenda ifite ibintu iri buze gusibura tuvuge nkaho ma position ya gisirikare yabo bari kurwana nibindi muri icyo gihe hari imirwano yaberaga muri ako gace ku buryo habagaho échange z'amasasu n'abacengezi n'abantu ba guverinoma cyangwa mwe nta masasu mwumvishe mwumvaga abantu bapfa baraswa nkuko mwavuze umuyobozi w'amashuri inspectrice mwavuze ko yapfuye harimo nabandi bayobozi batandukanye barashwe bapfaga kuraswa gutya gutyo gusa nta gace abacengezi bari bahagazemo tuvuge uko barwanaga nyine ari babiri umwe afite ahagaze n'undi ahagaze uwo munsi rwose ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa karindwi kwa 1998 nge natekereje ahari ko ari anniversaire FPR yashatse kuduha anniversaire y'ubwigenge nta kintu kitwa imirwano abantu bose rwose twari twaramutse hari umutekano niba ariko nabyita haragahenge noneho bigeze mu masaha ntibuka neza hari nk'amasaha 5 nibwo indege yaregutse hejuru y'umusozi miremire hejuru y'umusozi witwa Gisizi ni umusozi niwo muremure muri komine ya Gatonde uhagazeho ureba inemba kuri misiyoni mu Gakenke mbese ushobora no gukomeza ukareba ukaza kureba n'umujyi wa Kigali indege rero yaje niba ariho yariturutse niba yaraturutse mu rurengero rwa Kontruna ariko ikazenguruka ariko yaturutse hejuru y'uwo musozi wa Gisizi iraza rwose iramanuka tuyireba nuko ikagenda yarara urugi runakinguye gutya tubona rwose umusirikare n'imbunda ku buryo bugaragara rwose na ubwe yashaka arashishira umbunda gutyo byo gutera ubwoba afite mu mutwe ariko nta mirwano yari yahabaye nta kintu na busa rwose cyari cyakome ku byerekeye aba barakoze ubwo bwicanyi ibyo birumvikana ntabwo waba uri kwiruka mu bishanga uhunga amasasu ya helikopteri uhunga abasirikare bagukurikiye ngo ugire igihe cyo kubaza amazina yabo ariko byibuze tumenye uwo muriyetona witwaga David muri icyo gihe urumva riyetona muri 1998 yari akomeye bashobora kuba ari koloneli cyangwa ari na jenerali ntabamenya ni byiza rero kuba tumenye iryo zina kandi abahoze muri FPR batakunze ubwo bwicanyi n'abandi bari muri ako gace bashobora kuba baramenye amazina ye yombi ku buryo igihe nikigera ubungubu wenda ntabwo aricyo cyatuzinduye guca imanza ariko izina rikandikwa nk'uko Jean Bosco Ngarama bivuze bikaba bizwi ko Lieutenant David ari we bwicanyi ariko yari afite abamutumye bari mu Ruhengeri bari n'ahandi kuko Lieutenant ntabwo ari we wayoboraga igisirikare cyose wenda Ngarama ibindi yabaza yabikora ariko ufite za detail wazitanga nari nshatse kuvuga ko uwo muriyetona atari we wayoboraga byose kandi atihaga n'amategeko kandi uwo mwaka wa 1997 na 1998 yari operation ya Ruhengeri na Gisenyi prefecture zombi yari operation rero ikuriwe no twese tuzi rwose umusirikare twese tuzi Kayumba Nyamwasa niwe wari uyoboye niwe wari ukuri izo za operasiyo zose za Ruhengeri na Gisenyi kandi ubwo yarakambitse ku Gisenyi hari ubanza ari ku Gisenyi cyangwa se yabaga ahashaka hose ko hari ku butaka bwabo nuko ku rwego rwo hasi Gatonde hari Lieutenant David ku rwo hejuru hari Nyamwasa sinzi peti yari afite niba yari koloneli niba ari jenerali ariko ni mu byo hafi aho ngaho muri byo murakoze cyane
kubisobanuro muduhaye cyane cyane bijyanye n'ibibazo twabazaga kubijyanye n'ubuhamya mumaze kudushyikiriza bwo muri komine Gatonde ni akana gace gatoya cyane nubwo muzeri yazari mu byatanze yagiye agerageza kubivuga muri makeya ntabivuge muri detail ariko mu bakunzi bacu kimwe n'abazakurikirana iki kiganiro haramutse hagize uwaba afite amakuru yo kuri abo bantu n'amazina yabo nkabo bari bayoboye ingabo ashobora kubitwoherereza rwose kuri email ya radio tv rbb@gmail.com nejo ari byo twasabye ndumva abantu barahise babiduhereza rwose ko cyane ko harabumva ubu buhamya rwose bukabakora ahantu ku mutima bityo nabo aho bari yashobora kuba atabona uburyo atanga ubuhamya kubera umutekano we ariko nawe akaba yafasha kugushaka ibingibi tuba dusabye gushaka ayo mazina kimwe nuko haramutse hari ikindi kinyongera yakongera ubuhamya bwa muze Eliazari ko ashobora kubiduhereza binyujije kuri iyo email imaze kuvuga ndumva rero turi kugana ku musozo w'ikiganiro nagiraga ngo duhereze muze Eliazari ijambo nk'iminota ibiri nimba hari icyo yongeraho wenda ashobora kuba hari icyo yibagiwe cyangwa icyo yongeraho kugira ngo acyongereho dusoze ikiganiro turacyafite wenda kanya twaganira rwose twisanzuye nagira ngo niba atari ukubona Eliazari marasinga cyane wenda iki ni igihe cyo kuba yavuga ati ngiye mu muryango wanjye dore aho byadukoze si ngombwa kuvuga amazina y'abantu bose bo mu muryango we hari abo yavuze n'umwana we ndetse wari ufite imyaka ndakeka 18 bari mu mashuri ariko ashobora no kurenzaho akavuga ati kuko nibwo buhamya bwiza burya akavuga ati mu muryango wanjye dore ibyatubayeho hari aba n'aba uko byabagendekeye ni ibi twabyumvise muri rusange mu magambo magufi kuko muvandimwe Marasinga ntakunda kuvuga byinshi ariko niba ntacyo bimutwaye yatanga twa detail tumwe na tumwe tumwerekeyeho ugitiki ni urakoze reka ngaruke gato kuri kiriya cyifuzo cya mugenzi wacu Jean Bosco Ngarama wavuze ati abazumva n'ubuhamya bashobora kuduha amazina y'abasirikare bari muri ubwo bwicanyi nibyo byadufasha cyane kandi nabo byabafasha nanjye ndagira ngo nsabe kuko mu buhamya bwanjye bw'umwaka ushize hari abantu banyoherereje message bavuga bati watubereye aho twari aho tutari turi batuvugiye ibintu nagira rero ngo mbasabe nanone niba bazongera kumva ubuhamya bw'uyu munsi ko icyo kibazo cyo kumenya ngo ni bande bari ese twamenya amazina ya bamwe mu basirikare bari bayoboye ubwicanyi ngira ngo mbasabe niba koko hari abo bazi ayo mazina bazayaduhe bayanyuze kuri iriya adrese wabahaye cyangwa se bayanyuzeho nanjye nyakugezeho muvandimwe rero ndagije Imana arambaza ati ese wowe umuryango ubwicanyi bwabaye bwabakuze he bwaradushegeshe rwose bwaradushegeshe bwadutwaye abantu benshi navuze uwo muhungu wanjye w'imyaka wari ufite imyaka 17 n'amezi 7 ariko hari mushiki wanjye w'imfura nkurikira n'abana be b'abakobwa ndetse
umuhungu umwe bakobwa ngira ngo ni babiri cyangwa batatu ari umwuzukuru we wa kana ko navuze ka kaguye mu mu ka ka kapfuye kubera imibereho mibi yo muri yongerwa nkambi bari babashyizemo gatonde hari hari mabukwe we ntabwo twigeze tubona umurambo we yari yirukanse nk'uko twese twirukankaga bamutsinda iyo kure ariko tuza kubimenya ko nyine baturage baratubwira bati byararangiye ariko nabwo twabonye umurambo we hari hari bishwa banjye babandi umunani navuze ba barimo umuhungu wanjye abo bose nabo mu muryango mugari hari ba kwa data wacu aba nabo data bacu benshi mu muryango wacu bari mugari ariko muri iyo miryango yabo yose hafuyemo abantu donc bene data bari barimo nuriya mu navuze wari mwarimu responsable wa école primaire akaba yari na président du conseil d'administration ya banque populaire ya Gatonde hari n'inshuti hirya hino ntabwo nabavuga ngo mbarangize amazina cyokora ndayafite n'inshuti y'amazina rwose irahari ndayifite ni ndende ntabwo namenya kubarondora ngaha ngo mbarangize icyakurikiyeho ni uko nyine twahunze ubwo bwicanyi birumvikana abashoboye kumuhunga twarahunze umwe abonye akayira akanyuraho undi abonye akayira akanyuraho undi hano mu Bufaransa hamwe na nyine nabo umuryango wanjye ubwitanyi nta gahunda nari nakoze yo kuza mu Bufaransa tuzi rwose ko umunsi umwe tuzagira gutya tukabona twageze hano nibyo uyenda wamaze utese ko mwavuye gihugu abo mwasize bameze bate baraho ntibavuga turabizi ko nyine iyo uri muri kiriya gihugu kuvuga birakomeye cyane cyane iyo wibereye umuturage ngira ngo ibyiza ni ukwicecekera natwe tukavuga tuti twagize amahirwe uriya ararokoka arasaguka nakubateraho rwose rera nibyo ingaruka ni nyinshi ndetse nawe wabura no kuvuga ko n'ibijyanye n'ubuzima birebana n'izo ngaruka nabyo turabizi mu muryango byatugezeho kandi twe twenyine ngira ngo n'abandi bose byagezeho twafatanya tukikomeza ubuzima bugakomeza mugenzi wacu ngarama kubera ko afite gahunda abaye agiye afite indi mirimo ashinzwe nagira ngo nkubaze gusa uko wabibonaga abo bantu inkotanyi zicaga zabaga zizi ubwoko bwabo cyangwa bicaga abantu kubera ko ari abantu gusa ibi bisanzwe icya mbere navuga ni uko muri komine Gatonde na Ndusu hari abahutu
na nagerageza yenda no vuga ngo bari batugusa ko muri icyo gihe cya 97 n'umunani ntabwo nzi abatutsi bari bahari ntabwo narinzi rwose na mbere hose hari bake ariko nkeka ko biriya byabaye mbere irandeje kimara kugwa bigomba kuba byaratumye nabo bagerwaho n'ingaruka kuko cyane cyane ko bashatse bagerageje gufunga bakava muri ayo makomune ariko bavuga ko baboneye akaga hirya kure harimo abo bavuga cyokora ngo baba baragiriye akaga kuri superpetite ya gusenga ntabwo mbizi neza rwose ku sinariyo ariko nuko byagenze benshi bavuga ko bagiye mu Ruhengeri akaba ariyo bagirira ibibazo bo ubu rero akarere kose iyo mvuze akarere bwo ndavuga iyo ndusu na gatonde ngenzi ko rwose barabahutu nkaba nibaza ahubwo impamvu cyangwa se yenda byansobanurira impamvu twahizwe ako kageni kuko bigaragara ko ari ibintu byateguwe ntabwo ari ibintu byaje bihubukiwe ntabwo ari ibintu byaguye hejuru inkotanyi twavuze ko babanje no kwigizayo abari mu butegetsi muri ariya makomune butegetsi hejuru ndavuga prefe n'umwanya wa ministre wa koloneli Kanyarengwe bamaze kubakuraho nibwo nyine bakoze iyo operasiyo biba bigaragara rero ko ari ibintu bateguye njye mbu nsanga barabiteguye kandi nkemeza ko ari abahutu bishe abahutu bishwe igituma nabibarije ni uko nyuma mu kanya turi buvuge ku byerekeye n'impamvu twe tubyita genocide mu magambo make ntabwo turi bugutinde ariko hari abakurikiye ikiganiro bavuga batese kuki mukeka ko kuba abo bantu barishwe baba barishwe bazira ko ari abahutu kuki mudakeka ko ari abanyarwanda muri rusange bishwe nicyo gituma nabajije icyo kibazo noneho nyuma tukaza no kubibyaza ingaruka nyine mu byerekeye amategeko ndibaza ko wenda ushobora kuba ufite inyongera ku buhamya watanze ariko niba nta bifite twahita twanzura tugana nyine ku biteganywa n'amategeko mpuzamahanga ndetse n'ay'u Rwanda n'ay'ibihugu byose dutuyemo ku byerekeye ubwicanyi nk'ubwo ngubwo niba nta yindi ngingo ushaka kuvugaho twahita tugana kuri ingingo zisobanura amategeko uko abona ubwicanyi nk'ubwo nubwo twarebye gatonde yonyine ariko iyo gatonde irimo indusu irimo kamnama irimo n'andi makuru y'amutera na icyo nakongeraho cyaba kuvuga ko nyine byakozwe muri rusange hose gutyo kandi bigakoranwa ubukana budasanzwe harimo nyine mbese kugirira nabi ikiremwamuntu ibyo nibyo rwose nahamya ibintu byakozwe nta mbabazi kandi bigakorwa nyine n'abasirikare ndetse nyuma baje kuzana n'abandi basirikare batari batavuga n'ikinyarwanda bumvaga bavuga indimi zindi tutazi izo arizo zo mu bihugu wenda by'abaturanyi nka Uganda cyangwa n'ahandi cyangwa za Ethiopia gutyo kuko iyo abantu nk'abo ngabo
bahawe misiyo yo kwica bakaba batari muri bene wabo bakaba ntacyo bapfana ntacyo bibabwiye kuvuga ngo uyu ndamwishe cyangwa se mwishe ngeka ko ari nacyo bagiye no kubashakira ntacyo basiga inyuma kuko bagenda bica basa nabici inyamaswa n'ibici bisimba mbese ni ku muntu yewe tutafe no no reka tugane ku ngingo ziteganya amategeko areba genocide ariko hari n'andi mategeko yandi ateganya ubundi bwicanyi butari genocide umuntu ashobora kwitirira ubundi bwicanyi bwabaye ahandi budakozwe mu buryo ubwo umaze kudutanga ubuhamya barasobanura bati amasezerano y'umuryango w'abibumbye ahana akanakumira icyaha cya genocide yemejwe ku itariki ya 9 Ukuboza 1949 ashyirwa mu bikorwa ku itariki ya 12 Mutarama 1951 yemezaga ko genocide bivuga kimwe mu bikorwa bikurikira gikozwe hagamijwe kurimbura abantu bose cyangwa igice cyabo bahuriye ku bwene gihugu no kuvuga ubaziza ko ari abene gihugu b'iki gihugu kiniki bahuriye ku bwoko abahutu abatwa abatutsi abarega n'ibindi nk'ibyo ku ibara ry'uruhu abazungu abirabura abashinwa n'abandi cyangwa ku idini kuvuga ko genocide igomba kuba yarakorewe igamije kwica kurimbura bose ubwoko bwose cyangwa igice bigaragara ko aricyo ugamije noneho bakabisobanura bavuga ati ni ukwica abantu bagize itsinda runaka gutera abantu bagize itsinda runaka ububabare bazahaza umubiri cyangwa imitekerereze yabo ni ukuvuga ushobora kubatera ibibazo bituma basara bituma bata umutwe cyangwa bakagira za trauma zihagije ku buryo bamera nk'abapfuye n'ubundi ikindi bavuga ni ukuvuga ubwicanyi bushingiye gushyiraho ingamba zigamije kubuza abantu bo mu bwoko runaka mu idini runaka no muri za mpamvu zindi navuze kubabuza kubyara cyangwa kwambura iryo tsinda ubwoko idini na ziriya mpamvu zindi twavuze kwambura iryo tsinda abana baryo bagahabwa irindi tsinda cyangwa ubundi bwoko cyangwa irindi dini bidafite aho bahuriye kugira ngo abo bana bibagize inkomoko yabo bwa bwoko cyangwa rya dini cyangwa ryabara babandi bafite ibara bahuriyeho abazungu abirabura se bazimire ntibamenye aho baturuka ibyo byose nibyo itegeko ryita genocide muri biriya mvuze haruguru ibyo usanga mu bwicanyi bwakorewe muri Gatonde cyangwa mu zindi komune mwari muturanye aho byaba bihuriye na definition ya genocide ni ibihe wavanamo by'umwihariko icyo mbona cya mbere nuko gukurikirana abantu amezi n'amezi washyize imbunda ku gasozi ubirukansa buri gitondo buri mugoroba buri munsi ukababuza amahwema ukababuza kwikorera imirimo yabo bababuza ubuzima bwari busanzwe niba bagomba no kugendererana niba bagomba ku mbese urabizi hari
harina haraba ni n'abakirisitu yenda bakavuga bati tuzabatirisha abana bacu cyangwa tuzabatizwa hari ibisanzwe by'imibanire y'imiryango amakwe nta bukwe bwashobora gutaha nta mukirisitu washobora kujya mu misa nta washobora kugenderera undi nta munyarwanda icyo gihe nta muturage washobora kugenderera undi mbese kwari uguhora abantu bahangayitse burakeye ntiburi bwire burije ntibucya icyo kintu cyo gukorogoshora umuntu kikamubuza amahwema kikamubuza kubaho icyo mbona sinzi uko yenda cyitwa mu zindi ndimi ariko ni ikintu gikomeye cyane guhoza umuntu ku nkeke iyumva mbese akabaho atariho ikindi mbona ni kiriya kintu nanone cyo gufata kuri abaturage bakabajyana kubanika ku gasozi ni ukubica urubozo bafasha abaturage bagiye ngo nibagende babe hariya ariko bafashwe n'inyamaswa ntizifatwa gutyo n'amatungo aragaburirwa cyangwa akahurwa akajya mu rwuri kurisha ariko gufata abantu ukagenda ukabashyira hariya ubaziza ko ari abaturage ubita ngo ni abacengezi babatwereye amazina ukabashyira hariya muri ziriya kondisiyo mbona bijya muri iriya definisiyo ya jenoside hari kandebe neza kubuza abantu kwisanzura hari ikintu yenda nibagiye kuvuga hari ubukwe abantu bari babujijwe kujya mu bukwe kubera yuko hari ubukwe bwabaye rimwe gusa baragenda barabusesa nimugoroba bwarabaye barabureka buraba ku manywa burataha ariko nijoro bwije bati ntabwo ari ubukwe ahubwo ni abacengezi bateraniye hariya baragenda abantu barabirukana barabasaza ijoro ryose kandi ntibashakaga ko hari abantu bahura ngo baganire bavugane no nta bwisanzure na busa no kugira ngo twahura wiriwe waramutse se bite wowe uracyariho oya keretse duhuriye mu miryango yacu mu ntoki zacu iryo mu giturage batatubona ariko ku mugaragaro ntabwo byari byemewe ikindi mbona navuze nyine biriya byo mu nkambi nta nagombaga guhita byongeraho kiriya kintu cyitwa gusagata iyo byo gusagata yakeneje yatindahaje abantu bari bifitiye ibibatunze mu rugo bari bifitiye imyaka mu gasozi mu mirima yabo ariko iyo operasiyo yo gusagata yabaye iyo gusenya byose rwose byose abaturage bari hano ariko ntibazasubira mu byabo bazasange ari abatindi ni bafashe rero ikintu cy'inzara bakigira intwaro yo kugira ngo nabyo bababaze abo baturage ndetse yenda bizanabaviremo no gupfa cyangwa se kwangara niba ariko nabyita mbabarire nawe nabaye nkuretse abifuza ku kwiga neza ubwicanyi bwabaye muri Gatonde n'ahandi hose bakabisesengura nk'uko umuryango wabubatse ibiteme rihuza abanyarwanda wabikoze ukaza ku
kwanzura ko ari genocide nababwira iki ndetse n'iryo jambo gusagata bazaritubwire neza batubwire abarizi kuko barahari ntabwo ari jambo ry'ikinyarwanda tumenyereye ishobora kuba ryaraturutse muri Uganda abasirikare b'u Rwanda bafite amagambo bakoreshaga n'ubundi muri Uganda bifite sens nka bya bindi byo kuvuga ngo gufagia cyangwa ku burya n'amagambo bakoresheje no muri Uganda kuko naho bisha abantu benshi cyane ubwo rero bazabitubwira maze rero mu bandi mwe igihe bari baduhaye cy'ubuhamya cyari kirangiye nagira ngo usabe niba ufite ijambo wakongeraho ubutumwa se kugeza ku bantu ku miryango yacu kugeza ku banyamuryango babubatse ibitemere huza abanyarwanda no ku zindi nshuti z'abanyarwanda zahuye ibibazo n'ibibazo nk'ibi ngibi wafata ijambo rwose ukanzura ahasigaye tugasoza iki kiganiro. Urakoze nanone kubazashobora kumva ubuhamya nagira ngo mbabwire ko nzi ko hari benshi bafite ibyo bavuga ariko yenda bakaba batari bagera igihe cyo kumva cyo kugira imbaraga zo kubivuga nkaba nabasaba ko rwose bagira akanyabugabo bakareba ukuntu umutwaro bikoreye ndavuga ko ari umutwaro kuko biravuna cyane gukomeza kubifungirana mu mutima nabasaba ko rwose bagira ubutwari bakagerageza bakabivuga kuko ni no gushyira ukuri ahagaragara. Twarahohotewe, twariciwe, abacu bagiye tukibakunze nabo bakidukunze. Uburyo bwo kubana nabo ni ukuvuga ibyabo, ni ukubavuga tukabibuka buri gihe cyose bishoboka atari no gutegereza gusa uku kwezi kwa cumi garuka mwaka. Ibyo rwose nabibasaba kuko ni n'umusanzu baba batanze bakaba bawutanze muri uru rwego rw'abubatsi bitemere buza abanyarwanda kuko iyi ni dosiye ikomeye kandi igomba kugaragaza ukuri kose. Ibimenyetso byose birahari by'uko FPR yakoreye abahutu genocide. Dukomeze rero tubizane, tubishakashake, tubishyira ahagaragara, hanyuma ibisigaye igihe nacyo kirahari bizakorwa. Ubundi nkaba nshaka gushimira hari bibi ubwitange abayigize bafite bwo kugaragaza ukuri. Erega ukuri nitwe tugomba kwivugira. Njya numva hari abantu bavuga ngo genocide ngo y'Abatutsi iyo yemewe n'inkiko n'urukiko rwa Roni ngo yemewe na Roni ishyiraho urukiko nibyo, ariko ntabwo yemewe nta muntu yivuze, nta muntu usabye ko n'urwo rukiko rujyaho. Natwe rero ndumva tuzanyura mu nzira ndavuga muri RPB n'abandi bose bashobora kwifatanya na RPB tukazanyura mu nzira ziteganijwe n'amategeko kugira ngo iyi genocide nayo izemerwe kandi imanza zizacibwe. Ndagira ngo rwose nongere mbashimire ubutumire bwanyu
kuvuga mwampaye kuri Radio La Voix de Grand Lac kandi ko nibishoboka n'ubutaha bibaye ngombwa n'ubundi nazemera uko butumire bwanyu urakoze cyane urakoze cyane muvandimwe neza ari marasinga ubuze La Voix de Grand Lac mu byukuri nuko bagenzi bacu kuri Radio Television ya Arabi badusabye kubafasha kubera ko uyu munsi batabonetse ariko dukorana mu buvandimwe La Voix de Grand Lac ifatanyije na Radio Arabibi ifatanyije na Radio Television Bonheur TV ifatanyije na Radio Ubumwe kanya ayo maradio yose araba yashyizeho iki kiganiro kuko duhuriye hamwe mbese muri uwo mugambi ibindi umaze kuvuga nabyo ni ibintu bikomeye ubwira abataratanga ubuhamya kugira ngo babihagurukire umuntu niwe wivugira n'utivugira urapfuye naho byo kuvuga ngo genocide ngo ntabwo yigeze yemerwa n'abandi batari Arabibi nta nubwo ari byo ntabwo ari Arabibi yonyine yayemeye Arabibi gusa nuko yabigize officiel igashyiraho n'ukwezi ko kwibuka ariko kwezi ko kwakira ikabishyira mu ngamba ikatangira no kwandika ubwo bwicanyi bwose icyo twise mapping report yo mu Rwanda tukayifatanya na mapping yo muri Congo tukayifatanya na genocide y'abanyekongo turakorana n'abanyekongo kuri iyo ngingo ariko rero hari imiryango yindi myinshi yemeje genocide yakorewe abahutu ikiza cyabyo nuko iyo miryango iri no muri Arabibi murabizi ko muri Arabibi harimo imiryango igeze kuri 30 n'ingahe abo rero bari baremeje genocide twari twaragiye tubyemeranya hamwe bari no muri Arabibi uburyo kwandika iyo mapping report ni ukuvuga ikarita y'aho ubwicanyi bwakorewe abahutu bwabaye hose mu Rwanda kuva muri 90 mu kwezi kwa cumi ariko kwakira kugeza n'uyu munsi muri Congo biratworoheye kuko uruni yari yarakoze raporo mapping nyine y'ubwicanyi bwabereye muri Congo ni ukuvuga ko ubwicanyi bwabereye mu Rwanda twasaba abantu bataratanga ubuhamya kutugana bashobora kubwandika nibyo bizatworohereza kuko iyo cartography tuzakora izaba yanditse bashobora no kutanga mu magambo cyangwa mu biganiro nk'ibi ngibi mu Kinyarwanda mu Gifaransa mu Cyongereza mbese biboroheye uburo twatangiye gushaka abantu bo kudufasha kubihindura mu ndimi zose kugira ngo n'amahanga azabimenye ariko tuzi neza ko abakorewe ubwo bwicanyi abakorewe genocide nibo bayihamya ntihakagire ubabeshya nta mategeko avuga ko l'ONU cyangwa Conseil de Sécurité cyangwa se guverinoma runaka ariyo ijya kuvugira abo yishe ngo yemeje ko yakoze genocide n'abiciwe babivuga kugeza igihe byemewe n'ibindi bihugu by'inshuti n'abaha urugero nka abo bita ba Arménien muziko ba Arménien bakorewe genocide kuva mu myaka y'1915 bayikorewe n'abaturuki kugeza uyu munsi Turukiya ntirayemera ariko aba Arménien aho bahungiye hose mu mahanga baravuze bati nyamara mwadukoreye genocide bageze ahiremerwa baragenda bajya kureba ibihugu binyuranye bajya mu Bufaransa bajya muri Amerika bajya hehe ejo bundi ku bwa Chirac niho Ubufaransa bwemeye ko habaye genocide yakorewe aba Arménien ariko ntabwo Loni yigeze yemera mu ruhame nuko rero nyamara iremewe mu Bufaransa aba Arménien bakora umunsi nako bakora imihango yo kwibuka ababo buri mwaka kenshi kandi hari n'ahandi henshi ubwicanyi bwakorewe Abanyafurika bo muri Namibia urabizi ko bwakozwe n'Abadage kandi Abadage nabo ubwabo barabwemeye noneho ubu ariko ntabwo ari Loni yabyemeye ngo ibanze isobanure n'Abanamibia ubwabo bavuze bati mwadukoreye ubwicanyi twe dusanga ari genocide hari n'ubundi bwicanyi twabivuze bukorerwa abantu bititwa genocide ariko bushobora kuba ari ubwicanyi mu Gifaransa bita crime contre l'humanité muri rusange kuko na genocide ni crime contre l'humanité hakaba noneho n'ubwicanyi bw'intambara uyu munsi rero ntabwo twagiye muri débat y'amategeko ariko nabyo kubyibutsa ntabwo ari bibi
muvandimwe rero marasinga ndagushimiye cyane kuba rwose waje gutanga ubuhamya barumuna bacu batari bazi aho tubigeze barabimenye burya nka ukuze hari bato bo kuri wowe batatinyukaga wenda gutanga ubuhamya hari nabandi tuzajya twakira bakavuga ibyo babonye bihishe bakiri bato burya rimwe na rimwe amaso y'umwana abona byinshi abakuze batabona ibyo abona byinshi hari ibyo afata kandi nibizi ntazabyibagirwe n'amateka tugomba kuyandika rwose tugomba kuyandika urakoze cyane kanshimire na murumuna wacu nanone Jean Bosco Ngarama wadufashije gutangiza iki kiganiro no gutanga ibibazo kuko niwe umwuga we n'umunyamakuru wa radio television RBB tumushimire kuba yadufashije rwose agatuma mbese tunatinyuka kuko twebwe ntabwo tumenyereye ibi biganiro ntabwo tumenyereye cyane abakurikiye rero ubuhamya bwa Bwana Eleazar Marasinga ndagira ngo mbashimire kandi nk'uko bisanzwe bigenda kugira ngo iki kiganiro ubuhamya buzarebwe na benshi mufate igikumwe cyanyu mugaragaze ko mwakunze ubu buhamya kandi ko mushyikiye ko bukorwa nyine kuko ukuri kugomba kumenyekana ukuri kugomba kuvugwa muna kora icyo bita partage ipfundo ry'iki kiganiro aho rizaba riri kuri aya maradiyo televiziyo nababwiye yose radio de Grand Lac RBB Bonheur TV na radio umwe amapfundo y'ibyo biganiro aho azaba ari kuri YouTube muzayasaranganye mugeze ku bantu bose twifuza ko bamenye ibyatubayeho kugira ngo batazajya bakeka ko tuvuga hari ugukina kandi baratumariye abantu FPR Inkotanyi ni umuryango w'abantu bakoze jenoside y'abahutu abantu bakoze na jenoside yakorewe abatutsi igice kimwe cyayo kuko bafatanyije n'abayikoraga ndetse hari nabo bishe abatutsi bonyine ubwabo n'ibindi byinshi umuntu atakwirirwa avuga kuko uyu munsi ntabwo ari urubanza bakoze za crime de guerre ibyaha by'intambara nyine ni ukuvuga ko twifuza ko ibi bintu bivugwa bikongera bikavugwa bigasubirwamo bikongera bikavugwa bigasubirwamo kugira ngo n'ejo bundi ibintu nibihinduka mu Rwanda hatazagira uwongera kwifuza kuba yabona ibyo FPR yakoreye abanyarwanda murakoze cyane ubwo rero baye mbashimiye ahasigaye dukomeze tuzirikane inzira karengane zo mu bwoko bw'abahutu bishwe na FPR Inkotanyi kuva muri 1990 kugeza uyu munsi haba mu Rwanda haba no muri Congo murakoze cyane Murakoze, bye bye. Igihugu cyacu cy'u Rwanda gifite amateka menshi akaze Tonight.